Musaza ameze neza cyane. Papa Linde. Tuvuge kuri ka gafukamunwa. Umugabo umwe yaravuze ngo arabwiriza kuri Pahoro ngo nawe karabona umwanya wa mugendanye ngo ntamumara. Ngo aravuga ku gikoti ya gazambara y'i Makedonia. Ngo nacyo ni kinini ngo ntamwanya. Ngo aravuga ku bifuka byacu. Turino. Horere manzi wihorere. Natere hejuru. Horere manzi wihorere. Natere hasi. Horere manzi wihorere. Icyo ni cyo kintu Imana yanyimye gupanga amajwi ariko impumunwa. Twagiye. Kana karengera mu marunde. Ayi nguzambwirire na mereniya. Fitinga yanje yagahogo uwitomboriza gwaho nzayimukwa uwitomboriza gwaho nzayimukwa. Tuzi mu muco wacu tituza tuvuga ibishego tuta tuvuga ibintu bitiyubashye tuza tuvuga ibintu biri ku mustari byo gusetsa cyangwa se tuza tuzita gute ugwenya mu kinyamurenge na maryogo. Ariko wa mana wanza nyino kugihe ku munota ariko imana turi turino ah turi turino ariko turino umugore umwe amamwe ngo se ba ngo twarabimenye ko washitse ndamubwira ngo nzovuga ko turi no kumpamvu z'imana turimo turi no kubw'abandi baririye ako kandi murakumvishije turi no kubw'impamvu z'abandi turi no kubw'imana nta nubushake bw'imana atukuzwe yaravuze muramuzi oya ye numuntu mba mvuga witwa atukuzwe ariko muri tayari muri muzoja mwinjuru gucya nuko umugabo umwe ngo ni atukuzwe twaje tumwita atukuzwe yitwa simuvuga yaravuze ngo imana yabishatse ngo imana yabishatse cyo twari tutaranye Nairobi aravuga ngo imana yabishatse yo gucisha no muri mpeso kagera muri Amerika ngo yo gucisha no muri mpeso kagera muri Amerika gucya imana yaransunitse gucya okay ya mwizina rya Yesu namani isanga ndino ngo ngere mpabwe ijambo rivuga ngo turino turino fo dash dash ese ni dash dash ariko icyongereza nzana ihararikaho hashtag hari hashtag noneho turino point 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 ni dot dot aha ni dot yeah very good thank you very important yeah. Hanyuma nuko undi umuntu wa gatatu imana yangurunuka muranyihanganira nari mbabwiye ngo mu muco wacu ntituza tuvuga ibintu bitiyubashe ariko n'umugabo wambaye costume na karuvante yamaraga hagarara kwibarabara aka nuko dash dash imana imwangurunuka abona abantu batatu imana yangurunuka ndababwira kuriya imana ino habahurure ninde muntu oh okay ninde muntu wagiye kukigo nderabuzima cyangwa ese barako mwicaye inyuma yemi mwegere hano mwegere kristia ariko data umwishu agira neza gakabza reka nkubwire wa umushumwe yanyuza hante babavuza senti bataramye kandi bwari mu gitondo cyagiye bakesheje ngo amare nawe yiterera maranezego ngo amare yamaye mvu munezero amufasha yibuka ko ari buhinge yamavuga ngo ariko wamana ngo kwishinga nti yohinga imana yacu tuyishinze ni ukuri titwoja hahandi titwokorokinga iryo jambo rero none rero ndakwiyegereje mu izina rya Yesu abantu bose bakiye hahandi bakishijwe muri mupesa mw'abantu twarirutse none nabonye babanje kuduha ka video abacu bari imbere bariruka korodo iriya hitwa Siyaro ndamusuhuje naramubonye agurutse ndavuga se kwa mana utujanye ariko je ngira imana ndasesera ndavuga ngo mana uzonjana aho gusesera nari navuze ngo nitwiruka nta muntu usiga nta n'umuntu ufata nigeze gutwara igikombe cyo gukoma amashi no kwiruka akasa niruka nabi cyane ngo amare aha navuze ngo ukinisha kujya ukabihagiramo uko natangiye gusa ari abantu bakempamba ya keepinga busy kugira ngo bataboeka dore none meze nk'akanyuzi kibanda iriya ruguru bagaza baje kuri exeta bashika bakavuga ngo exeta nti kibaye bagasubirayo na dissertation ngira ngo ibuvira noneho baravuga ngo bankubikiriza ama
nakunze wa muntu wagiye hari cyage turi muri presentation ya ruguru yashitse kuri Imana imuhumugisha kandi ni byiza yashitse hari yaravuga ngo ntibazara musa abantu bakuru aravuga ngo ni muturamuse nishimye cyane iri ni content umushumwe nako umunyamurenge bagazaje kuri dissertation bagasanga ikizamini ntishaje bwaca bagasaba bakazamuka gutinya ubuganga no gutinya inzara y'ibuvuga fita makuru make nabonye ntayo mufite reka mbaye kutwanje duka umugamwe yaje i Nairobi gushingira umwana veruguru nuwo mu mibunda reka ntamukoraho ngo amare gushika baramubwiraga yari umupastor aramubwira ati yewe ngwino ga niwe uzobwirizaga nk'umupasiteri wabo wa kera wo muri sepake arabareba arababwira ngo uzobwiriza kangahe baramubwira ngo nirimo yamavuga ngo tuvuta mfite sino tumena nayiro none njewe tandukanye n'uwo mugabo utuvuta mfite ndatumena habuze gato hano ngo hitiranwe n'intuzi ariko n'urufi cyangwa n'uruvo uruvi aiwe n'uruvo uruvo na uruvi uruvi si uko umusatsi barabacometse uruvi ngaho mumarane bazabavuga igifaransa bakativanga n'ikinyamurenge mwari bubembe noneho yazajya ahurure baravuga ngo kirashitse yamayifata yamayiruka yahurure amimukurikira neza agera ibuvira kifite hurure ni umusima imana yanga urunuka kubera iki igira ibibi bitanu hurure ntigira vitamine niyo musima utagira vitamine hurure uzujya uha ukora mu mazi k'umuntu waba woha ikirago hurure ntigira igikoko hurure ntigira igikoma hurure ntiwoyitwara ihamba iza yinenaguza imboga hurure akamaro kamwe gusa kayo yagiraga ruguru yageze imanika amatangazo rero narivuze ngo ukinisha kujya ukabihagiramo natangiye ari ndi gukipinga abantu bizi ese murankunze yeme ariko murakanya karigenziga nababwiye ngo yabwiye abagore ngo se baramukunda ngo murakanye ngo se hari wajya amara yawe karige hanyuma rero reka dusabe abantu mwigire imbere cyangwa niba ari uko mubonye ino ngo ngo ntawuze uforcinga abandi niba aho habahaye amahoro narivuze ngo uko umuhanga cyane uzi gukoresha umwanya yaravuze ngo karibu yibaye nakwahera ibibaye uwo nawe ni umuhanga hanyuma rero dufite itorero tugiye kubona presentation dutarame ariko yewe umunsi umwe reka narondogoye ariko niko ndemwe umuntu wese unzi umuntu umwe yarambwiye ngo narondogoye ndamubwira ngo umbwire icyo nzankunda ngo bambwire hari n'abandi barondogorera ubusa ariko Paul nuko ese Paul aje gute dufite abahanzi bacu abahimbyi ntabwo ari abahanzi ntibivugise neza abahimbyi hari umuhungu nkunda cyane w'umwira wanjye azaba ngo nubwo naje ndi umuhimbyi kandi ndi mu mahanga bintera gukumbura nkarangiza umuco w'iwacu ahandi ndahibagiwe oya ye nibagiwe agahandi mbura uko nisa na mama abwiraga ko nahibagiwe abo bahasore bari hano ariko muzamutekereza umunsi tuzogera iwacu tugatarama gutya ntahutihuti tukajya mu ndege zimeze nk'indege aho tuzofungura amafunguro atagira amafumbire ya yandi twicaye ku mafoto ya fobagana izo n'indofanyi tuzofungura twicaye ku mafafa umunsi tuzokubita za pajero zacu twigendeye he kuri plage dufite abapetite bacu abapolisi b'abapfumbafu batatu baza perimi abapadiri babasoma penetensiya uwo munsi tuzonyura muri mukoko nta konterevasiyo tuzaba tugiye muri konferensi wa kimurenge muvuge ngo amen umunsi tuzogera mu gacyamu tugatora agacake tukandika icyenda tukavuga ngo kiseke cyese ese kumuvuze gute ariko uwo munsi siku hiyo itakuwa wane urabihawe ma urabihawe ko biratibuze iriya mba bazashyiramo igisirimba bamara kamavuga ngo mugitibure ngategerezaho gitibukira ngahabura kuva gusoko kiravuga ngo ariko ngo nibatibure hanyuma narivuze ngo dufite abahanzi bacu niyegereje abasore imana yacishije mu bikomeye twahuye n'ibikomeye kubera impamvu z'ibyuma itorero ryacu rya kinyamurenge juste oncle juste arahari yaje
yaje imana iguhumugisha uyu mugabo yahagaze ku muco witwa inganzo yacu ayihagararaho kugira ngo itazozima iyo udashaka ko ikintu kizozima uza wandika cyangwa ukarecordinga biralastinga bivuze neza biralastinga ubu tuba tumaze kubyibagirwa ariko igihe kimwe twiga ubutare yaraje icyo gihe nijewe wari ariko imana ariko naje nkunda ibiti icyo gihe nijewe wari ukuri itorero aratubwira ngo ibi bintu bizoshira none mugende muje muri studio aratwishurira tumarayo gatatu baye mabure bari baririya hitwa Dallas imana ibahe umugisha bamuco bari hano nabo bararirimbye n'abandi bose babaye mu masoko atandukanye uyu mubyeyi aravuga ngo aho kugira ngo bizoshire twibagirwe n'indirimbo muzi recording inza numva ahantu hose ari muri Afrika turazikoresha ari hano turazikoresha mu mukomera amashi cyane kuriya gukora none nari nge nko kubwiriza gukora si ugukora byinshi ni ugukora ibikenewe mu gihe cyawe none naje mvuze udufraze hanyuma rero turi kumwe n'abahimbyi bacu abanga muraberewe ariko yemwe ngo numvishe ngo umugore umwe yageze ino ngo ajane ibitenge mu ikanisa ngo abazungu baramubwira ngo se kubera ko uzabambara amashuka muzoreke ngo bamuzanire indi myenda ariko baravuga ngo none ni imbeho ariko baravuga ngo ari kwijije muzamwambara abazungu babibazeho muraberewe ariko yewe munyibukije bakaka nagiraga kaka Teresia wanje ariko nda imana iri mwijuru imuramutse ha iwe nundi mugabo witwa simuvuga izina niwe wari kondigiteri wa mbere muri minembwe igikorarije bagiraga selection minembwe yose yagiraga ikorarimwe kaka ni wageze utera nico gitumaga mukunda nitwa Teresia wa Yesu ndababwira icyatumye nyitwa iryo zina kaka niwe wigishije abagore gushira umutsima hano isahani nini akajana mu bashitsi agakenyerera aha agafata abana bayo gutya akaja mu bashitsi mukomere kaka mashi arangize niwe sogokuru aragwara igihe kimwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kane aja ku bitaro muri Tanzania ashika abona idebe abatanzania bura nibo batangiye amakorari timuyazi yayandi ya kera yalitabiliwa zamani na manabii kwamba atazaliwa ari urasize sentio muri Foursquare hanyuma ashike aboni pendo abona abatanzania bazavuze pendo yinukana madeba abiri ashika yabigisha abiwacu noneho yarivuza bagatangara akarivuza akaririmba ngo nimundore mutangare iyo ndirimbo nta muntu yize murabubu turino hanyuma abariwe na masa nari muvuze masamura pasteur nibo batangije ikorari muri minembwe niyo mpamvu rero muzamwumva nitwa Teresia ngashiraho wa Yesu kuko yazanye bya Yesu ruguru ya hanyuma yigisha abantu kuza gutegera abashitsi iriya no kubaka inkundi kubukwe bw'uriya muwonkere imana iguhumugisha twaranezerewe n'undi mugabo witwa Kanta tuvuze ipendo abagore tubambara ibitambara turatega inkundi ubukwe bw'iwacu arakoze cyane presidente nagaza nifuza kukubona live none nkuboneye none ngukozeho mu mukomera amashi haleluya ariko simvuga ibyumbwiye ariko ambwiye neza buryo bazavuga ngo ijambo ryiza ni nka murumuna w'Imana ariko imico yacu ni myiza umunsi tuzotarama gucya bugacya hari abantu bazaba tukaza tuzina n'ikigamba tukavuga ngo hanyuma rero reka dusabe abahanzi bacu kugira ngo baze ba performing turabanza n'abahanzi cyangwa bariya turi kumwe na TMC imana imuhumugisha umuhanzi w'umunyamurenge yararirimbye aririmba urukundo aririmba ibitandukanye aririmba amateka aririmba n'ibindi byiza ariko ko ndasanga nguze abatekinisiye barambwiye ngo mba ndetse kubahamagara bukeya reka mpe mpamagaye itorero kugira ngo baze badususurutse kandi yeme mwitegure kandi twishime burya umuntu uza mu gitaramo ntiyishime ameze nk'umugabo w'ukundondo utagira ibipfura ni ukuri kw'imana
umuntu uzuza mu materaniro bene aya ngaya ntiyishime ameze nk'umukomeretsi utagira itoroshe ako muragahawe hanyuma rero abahimbyi bacu reka mbasabe muze hano tube nk'abaririmba agakorasi gato kugira abatengeneza ibyuma abahimbyi baze rimbe hanyuma rero hano ntituza twiyegereza abantu muri yegerejwe ariko nanone kandi turaza kubashimira turaza kubashimira ibitaramo twari tubikumbuye aya mahigwe n'imboneka rimwe Yesu yaravuze ngo utababarira ngo ariko noneho ugende uhamagare abarabanzi bawe mubabare kera imana yangiriye neza imana yarankweze mba muremure nareshaga gutya nkomeye ngo amare bama bantora ngo arije ngo ugende hahandi n'amaparole oya n'ama ba twakoraga demonstration bamavuga ngo nje kwishuza umugabo umwe tuzana matera mwikanisa namagenda ndayifata sinzi ukuntu byari bimeze gutyo kugira ngo ninka ni materiel didactique noneho nanirwa kubabarira umuntu nuko mu muhana nari umwana mwiza ariko kuvubwo bama bavuga ngo ni wa mwana uzi kwishuza nari namambwira uwo mugabo ngo simpava nduhe ntwara matera none nawe umenya kwishuza ikintu cya gatanu ndaza kukibabwira tugiye gusoza abakomeje kuza reka nsabe Justin atambuke hano abandi babe bitegura kugira umwanya wacu urabaze muriteguye turi kumwe muriyo mwamenyerega ha rero hano nda haleluya ndabahata turino cyangwa muriyo niyo haleluya yabera nkaba ngaba Subscribe to Papa Legend TV.